ibihe byiza ni TV One mukomeje gukurikira mwahisemo neza ikaze mu mwanya tubagezaho amakuru ku buryo burambuye. Polisi yafunze umukecuru w'imyaka 60 y'amavuko wo mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango nyuma yaho mu rugo rwe hapfiriyemo umugabo w'imyaka 29 aho bivuga ko abaturage bahamuzanye ngo amusengere. Hari kandi abaturage bo mu karere ka Kayonza bavuga ko umushoramari yageze mu gace batuyemo akabaha telefone ababwira ko ngo bazashyirirwamo ikoranabuhanga ryo kuhira imyaka none ngo hashize imyaka 2 bategereje ko ibyo bikorwa baraheba bakaba kandi banakomeje kwishyuzwa izo telefone nubwo harimo izamaze gupfa. Naho kandi mu gihe mu gihugu hose hatangijwe gahunda y'ikusanya bitekerezo ku by'abaturage bifuza ko ngo byashyirwa mu igenamigambi ry'uturere twabo, ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buravuga ko nubwo ibyifuzo by'abaturage biba bisumba ubushobozi buhari ariko ko ngo bifasha mu gutoranya ibyihutirwa hagendewe ku byifuzo by'abaturage. Hanze y'u Rwanda ho umushinjacyaha mukuru wa Mozambique yareze mu rukiko umuyobozi w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi Venancio Mondlane amushinja kuba yarateje imvururu nyuma y'ibirego by'uburiganya bw'amatora. Amakuru ku buryo burambuye ni mukanya. Ikaze nanone mu mwanya tubageza amakuru ku buryo burambuye ni TV One inge tujye kubana muri aya makuru ndi pisa gahozo. Polisi yafunze umukecuru w'imyaka 60 y'amavuko wo mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango ni nyuma yaho mu rugo rwe hapfiriyemo umugabo w'imyaka 29 aho bivugwa ko abaturage bahamuzanye ngo amusengere. Daniel Dushimo Muremyi arabitugezaho. Ubuhamya butangwa n'abaturage bo mu mudugudu wa Nyabihanga mu kagari ka Nyamagana ko mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango bavuga ko ku itariki 19 z'uku kwezi babonye umugore aje aherekeje umugabo bigaragara ko arwaye yinjira mu rugo rw'umukecuru baturanye usanzwe usengera ngo abantu bafite ibibazo kubw'ibyago nyuma abaza kumva ko uwo muntu yapfiremo bari kumusengera. Ubwo ngo bazanye umugabo hano ku mukecuru urahangaha bamuzanye kujya bate ubwo nyine yari umurokore ura mukecuru ariko kubwo yari umurokore umukecuru umugabo ngo baramuzana ariko mu makuru twumvishije be nabo bari bafite ngo n'ubundi yararwaye uwo mugabo nuko ngo bakimugeza ahangaha ngo baramusengera ngo umuntu barapfuye. Ubwo rero mu gupfa kwe ntabwo bazi ikintu cyamwishe ngo ni igiki. Ubwo rero natwe twaje dusanga umuntu yapfuye tadutangaje kuko nta kuntu umuntu aba ari muzima ngo uzungwa ngo ahita apfa n'ubundi ubwo mu bigaragara yari afite ikimurimo cyaba cyamwishe. Urwego bari bamuzanyemo cyakora numvaga bavuga ngo bari baje ngo amusengere hariya nta rusengero ruhaba urabona ni mu ngo z'abaturage nta rusengero ruhaba. Bamwe mu batuye muri uyu mudugudu wa Nyabihanga wo mu kagari ka Nyamagana mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango babwiye TV na Red One uko nabo bajyaga baza uwo mukecuru baturanye akabasengera nk'ukuru nk'umuturanyi akaza akaba yagusengera ariko nta rusengero tuzi rwari ruriwe rwose. Hanyuma emerita se yagusengeye ikibazo kirakemuka nyine byagufashaga ukaba wakoroherwa bibaye atari ibirenze biraha atari n'ubundi biri bukwice. Nawe wigeze kuza aragusengera cyane
Icyo urakira? Narakize ariko. Ku ruhande rw'inzego z'umutekano zabwiye TV na Radio One ko zamenye iby'iki kibazo. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yahamirije ibi bitangazamakuru ko uwo mukecuru w'imyaka 60 y'amavuko, uwo mugabo w'imyaka 29 y'amavuko yapfire mu rugo rwe, afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Ruhango. Mu butumwa yohereje ibi bitangazamakuru bwanditse bugira buti: mu karere ka Ruhango, umurenge wa Ruhango, akagari ka Nyamagana, umudugudu wa Nyabihanga, habaye urupfu rutunguranye aho mu rugo rw'umukecuru w'imyaka 60 hafiri uyu mugabo witwa Karangwa Emmanuel w'imyaka 29 y'amavuko uturuka mu kagari ka Nyamagana mu mudugudu wa Ntungamo, bikekwa ko yari yaje kuhasengera aherekejwe n'umugore w'imyaka 32. Hafashwe ukekwa ari we nyirurugo, afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Ruhango. Iperereza rirakomeje, umurambo wajyanwe ku bitaro bya Gitwe. Aha mu karere ka Ruhango si ubwa mbere hagaragaye ibibazo by'abantu baje mu rugo rw'abanyamasengesho, bivugwa ko baje kwakira zimwe muri serivisi bagakwiye kuba bajya kwakira kwa muganga. Nk'uwo wari urwaye kugeza ubu batarasuzuma ngo tumenye indwara yari arwaye, bamuzanye mu rugo rw'abanyamasengesho bakeka ko ariho yakirira kuko ibyago arapfa. Mu gihe no mu mwaka ushize hari umugore bazanye mu rugo rw'umunyamasengesho mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango kuza kubabyarira serivisi yagakwiye kuba ajya kwaka kwa muganga kubwo ibyago akapfira. Daniel Dushimu Umuremyi mu karere ka Ruhango. Arakoze mugenzi wacu Daniel. Mu ntara y'Iburasirazuba niho twerekeje amakuru yacu. Hari abaturage bo mu karere ka Kayonza bavuga ko umushoramari yageze mu gace batuyemo abaha telefone, anababwira ko bazashyirirwamo ikoranabuhanga ryo kuhira imyaka. None ngo hashize imyaka ibiri barategereje ko ibyo bikorwa baraheba, bakaba kandi banakomeje kwishyuzwa izo telefone nubwo harimo izamaze gupfa. Dieudonné Nshimiyimana yaganiriye n'aba baturage adutegurira inkuru ikurikira. Uyu mushinga wo kuhira hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga rya telefone zigezweho, aho umuhinzi yashoboraga kuhira imyaka mu mirima adahari, wumvikanye cyane mu turere tumwe na tumwe tugize intara y'Iburasirazuba. Ni umushinga witwa Karinganire Eric yamurikiye ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba mu 2022, ndetse utangira no gukora mu bice bimwe by'iyi ntara. Icyakora ngo ugeze mu murenge wa Kabari mu karere ka Kayonza, hari abahinzi bahawe telefone zo kwifashisha ariko ngo ntibagezweho uyu mushinga, na n'ubu ngo barategereje baraheba bazi n'amaherezo yawe. Narundishije ngo bafashe amatelefone ngo azabuhirira ngo igasozi. Yarameze ate se muri amatelefone? Nabonaga ari za tacu ngo bagombaga gushiramo ibihombo ngo ubundi hanyuma bya bihombo ngo akaba ari byo bigenda bikoreshwa na telefone bari kubuhirira. Ngo harimo sistemu yo kugira ngo bazakoreshe batwuhirira, ngo bakazazana ibigega ngo noneho ngo bagashyira ngo impombo ngo ahantu bakavoma amazi bakashya mu bigega bakajya batwuhirira. Muba yafashe naye narayifashe, dutegereza ko rwiyemeza mirimo azatwuhirira, turabibura. Ntayo nibyo bigega ntabyo twabona. Byakozwe nande? Byakozwe n'umugabo witwaga Karinganire. Bari bazifashe gusa hanasa ari abantu batazifashe ngo wabwira ngo mugiye mufashe telefone ngo muzajya ngo mwuhirira ngo ibihingwa ngo igasozi birangira rero bidashobotse. Nubwo aba baturage bavuga ko batagejejweho ibyo bizizwaga basobanurirwa imikorere y'uyu mushinga, ntibyakuyeho ko telefone bafashe zo bazishyuye. Icyakora ngo hari n'abandi batararangiza kuzishyura, ubu ngo hari abatera ibiraka bishyura izi telefone nyinshi ngo zamaze no gupfa. Avuga se ziracyariho? Zahise zipfa rwose. Nanjye nicyo kibazo imbogamizi twagize, twaranishyuye buri muntu yari amafaranga 86. Ubu ngiye ku buryo na n'ubu nasigayemo amafaranga, ubu ndi kurwana na VIP njya mu itsinda nyishyura. Yarapfuye ubwo ndi kuyiriha nta nayo. Turasaba twebwe ubuvugizi ko leta yatuvugira ikatugererayo
noneho ubwo igakurikirana uwo muntu tukanamenya ngo ese ari hehe haherereye hehe tukamenya n'icyabuze dukeneye ubuvugizi. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bwa Marafone mu Rwanda, ikigo gicuruza telefone cyari cyakuranye na rwiyemezamirimo wari ukuriye umushinga, ariko ntibyadukundira. Meya Nyemazi John Bosco uyobora akarere ka Kayonza nawe ntiyifuje kugira icyo atangaza kuri iyi ngingo, kuko inshuro zose twamuhamagaraga yatubwiraga ko atari kubasha kutwumva neza, gusa n'ubutumwa yadusabye kumuha twarinze tumara gutunganya iyi nkuru atarabusubiza. Twifuzaga kumubaza niba akarere kaba kazi iby'uyu mushinga ndetse n'icyaba cyaratumye udakomeza, kuko usobanurwa abaturage bari bawishimiye bawubona nk'igisubizo ku bibazo by'ibura ry'amazi yo kuhira imusozi bahura nabyo bitewe n'imihindagurikire y'ikirere. Muri uyu mushinga wo kuhira hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga, hakurishwa amazi yacukuye mu kuzimu, hagashyirwaho n'amatiyo ajyana amazi mu mirima y'abaturage. Umuhinzi wabaga ufite telefone zatangwaga yahabwaga programu irimo amakuru yose y'imashini zijyana amazi muri uwo murima, ashobora gukoresha iyo telefone akuhira imyaka ye aho yaba ari hose, kandi akaba yanabihagarika igihe cyose ashakiye. Eric Karinganire rwiyemezamirimo wari watangije uyu mushinga, kugeza ubu telefone ye ntikiri ku murongo, amakuru akavuga ko yaba afunzwe kuko ni nawe izina rye ryavuzwe mu rukiko mu rubanza rwaregwagamo uwabaye guverineri w'intara y'Iburasirazuba, aho byagiye bisobanurwa ko uyu Karinganire yari yaramukururiye amazi mu isambu ariko ntiyamwishyura ikiguzi cyayo kingana na miliyoni 48, nabwo akaba yari yarabikoze mu buryo bwifashishije ririya koranabuhanga rishingiye kuri telefone ngendanwa. Umushinga kugeza ubu usa n'uwahagaze. Dieudonné Nshimiyimana, TV1. Ninge wa Gatori ho mu karere ka Kirehe bahangayikishijwe nuko abana babo bari kubuzwa kwiga ndetse bakanirukanwa bazira ko batatanze amafaranga 1,600,000 y'u Rwanda yo kugurira ishuri imashini isohora impapuro izwi nka printer. Jean Baptiste Nkurunziza arabidufitiye. Ni mu masaha yo kwiga kuwa kabiri tariki ya 19 ukwezi kwa 2024, ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 bigeze mu kagari ka Muganza, umurenge wa Gatore, mu karere ka Kirehe, maze bitungurwa n'umubare munini w'abana bisa naho babuze icyo bakora bibereye mu isantere z'ubucuruzi. Mu kwegera ababana bahuriza kukuba biga ku ishuri ribanza rya EP Muganza muri aka kagari, ariko ngo birukaniwe ko batatanze amafaranga 1,600,000 y'u Rwanda yakwa buri mwana yo kugura imashini isohora impapuro cyangwa se print. Batwirukanye. Ejo se ubunataboneka. Ubwo nyine ni ukuguma mu rugo. Batwirukanye amafaranga 600,000 cyo kugura imashini izaza isohora ibipapuro. Ku ruhande rw'ababyeyi bavuga ko nabo batunguwe kubona abana babo birukanirwa aya mafaranga yemeranyijwe mu nama y'ababyeyi. Njye mfite abana batatu kandi ubwo numva ndi kubazwa 1,800,000, kiretse icyumweru cyangwa bibiri nibwo twatubonye amafaranga. Hari amasani ngo yashaje. Tamasani mayareke mwetangu mga kuta hariku cha tanda tuwera kwe kutuba bari ya wenda akaduchamachi. Kwa kozi naamu, adusawa yu mafaranga tulabije mira hariku no nao kujangawa na mawiru kane vijadu tongu ina haku tukatubizi. Mafaranga ni menshi muri iyi minsi birakaze. Baka gombye kuyagira nka 500,000. Ntabwo byoroshye muri iyi minsi kuko tuba dufite n'abandi bana biga ku bindi bigo. Batashye mu gitondo bakigera ku kigo saa moya bari batugezeho. Ahubwo bakagombye kuhita wenda baduha igihe bakavuga ati wenda igihe runaka. None bibaye ngombwa ko bahita babirukana ku munsi wa mbere. Aho baduhemukiye. Ni ibintu bavuga ko bidindiza abana mu myigire, kuko nk'iyo basubijwe mu rugo hari amasomo yigishwa badahari. Umubyeyi atishoboye umwana akomeza asirisimba agenda bamwirukana nk'amasomo baba batanze. Aba yamucitse. Abana babukirwa amahirwe yo kwiga kuko babansanze no kwisambu Nyagisenyi. Ayi bakurikiranye n'ikigoroba ntibayakurikiranye kuko ntibize. Ababyeyi basanga abana badakwiye kubuzwa amahirwe yo kwiga bazira ko batatanze amafaranga y'u Rwanda 1,600,000, cyane ko ngo hari n'imiryango imwe n'imwe ibitishoboye. Gusa yaba yamwirukanye je yagera n'ubundi nabwo yakongera akamwirukana. Nk'umuntu ufite abana bane ubwo 600,000 amafaranga abazwa 2,700 n'andi azayabona. Nyine ibyo twanabyibazaga ukuntu nta n'umuriro uhari. Hoya kubirukana ko bahemutse kuko byanateje n'akajagari mu mudugudu. Amafaranga bareba umubyeyi, umwana agomba kwiga, umubyeyi akaba ari gukurikiranwa ayo mafaranga. Turumva ahubwo aho kugira ngo bakomeze birukana abana nibongere dusubirize uko twishyuraga umwana yishyuraga 500,000. Y'igikopi tukomeze tuyishyire kuko nta bushobozi dufite muri imezi. Kwebwe imashini batubwira ko imashini ngo bazajya bayicaginga Gatore cyangwa bakajyana Nyakarambi. Kwebwe bakatworohereje abana bakabareka bakiga tukaba dushaka amafaranga. Arine Masengesho, umuyobozi w'ishuri ribanza rya EP Muganza, ahakana ibivugwa n'aba babyeyi kuko ngo batabikora kandi sitati nk'ibibuza. Abana bacye twohereje wabo
kwa batumaga ababyeyi ku myigire yabo. Iyo mashini ntayo ishuri igeze ritekereza kugura. Ababyeyi bigeze bakora inama bagira icyifuzo cy'iterambere ry'ishuri ryabo bakazigurira imashini. Iko kandi uko kwiyemeza kwabo nabyo binyura mu mushya dusaba inzego zisumbuyeho. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatore Nzamukosha Clementine avuga ko nta makuru yari abifiteho ariko ngo nta munyeshuri ukwiye kubuzwa kwiga. Umubyeyi we akaba afite inshingano zo gutanga ayo mafaranga. Iyo atayabonye mbere aganira n'ubuyobozi bw'ikigo akabaha igihe azayatangira, ariko umwana ntabwo aba victim ngo abe yakwirukanwa. Nzareba mu myanzuro y'inama mbimenye neza, ariko kugeza ubu ayo makuru ntayo nari mfite. Ishuri ribanza rya IP Muganza rifite abanyeshuri 584 bivuze ko buri mwana natanga amafaranga y'u Rwanda 1600 hazakusanywa amafaranga y'u Rwanda 1934 n'amafaranga 400. Ni mu gihe mu nama y'ababyeyi bari bamenyeshejwe ko imashini isohora impapuro izagurwa 1800 by'u Rwanda, gusa ababyeyi bagahuriza kuko bafashwa kwishyura mu byiciro abana batabujijwe amahirwe yo kwiga, cyane ko bari basanzwe batanga amafaranga 500 y'u Rwanda buri gihembwe yo kugura impapuro zo gukoreraho ibizamini. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Arakoze cyane mugenzi wacu Jean Baptiste Nkurunziza ku ishuri ribanza rya Muganza mu karere ka Kirehe ho murenge wa Gatore. Mu gihe kandi mu gihugu hose hatangijwe gahunda y'ikusanya bitekerezo ku by'abaturage bifuza ko byashyirwa mu igenamigambi ry'uturere twabo. Ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buravuga ko nubwo ibyifuzo by'aba baturage biba bisumba ubushobozi buhari, ariko ko ngo bifasha mu gutoranya ibyihutirwa hagendewe ku byifuzo by'abaturage. Hirwa Benjamin arabitugezaho. Imiyoborere umuturage agizemo ijambo niyo Leta y'u Rwanda ishyize imbere. Ni muri urwo rwego hashyizweho gahunda yo guha abaturage ijambo mbere yo gutegura ibikorwa bigenewe abaturage bakabanza guhabwa ijambo ngo bagaragaze ibyifuzo byabo. Iyi ikaba ari nayo gahunda yatangiranye n'iki cyumweru hirya no hino mu gihugu, nk'uko aba batuye mu karere ka Gisagara batangiye kugaragariza ubuyobozi bw'akarere kabo ibyo babona bikwiye gushyirwa mu igenamigambi kugira ngo babashe gukomeza kwiteza imbere. Ni hano nk'intumwa z'abajyanama b'ubuzima, ikibazo dufite si nk'ikibazo, ni ubufasha. Nyakubahwa meya, turacyafite ikibazo cy'ubwigunge muri kano kagari ka Gasagara. Harimo imidugudu itagerwamo n'umuriro, itagira amazi. Icyo kibazo kiratwugarije nkatwe nk'abajyanama b'ubuzima. Turi guhura n'ikibazo cy'indwara z'inzoka bitewe n'abantu bavoma amazi ashoka ari mu misozi amanuka ku mateme ari. Abanyeshuri bararangiza umwaka wa Tronkome ugasanga barajya kwiga ahantu kure cyane, bagakora nk'ibirometero 8 cyangwa n'icumi, kugenda no kugaruka ugasanga umwana arakora ibirometero 20. Ubwo mukeneye 9 ya 12 9 murayifite? 9 turayifite. Nyakubahwa meya, mutuganiriye ku buryo ki twakora kugira ngo dutere imbere. Muduhaye inama nziza cyane. Ariko kugira ngo muratere imbere, icya mbere ni ubuzima. Ubuzima mu mibereho mituweli. Hari ikibazo rero dufite, kandi icyo kibazo ni rusange. Ni ikibazo dufite, umuntu aravunika cyangwa yakomereka ntavurirwe kuri mituweli. Ko turi mu ishyirahamwe ry'ubwishingizi mu kwivuza, kuki iyo ndwara itavurwa gutyo? Ikindi kibazo, nyakubahwa meya, ubu kano kagari kacu nk'urubyiruko ntabwo tubona aho twidagadurira. Mudufashije natwe mwaduha ikibuga tukabona aho tuzajya dukinira, kuko muri aka kagari harimo n'impano zigiye zitandukanye. Nejo bundi mwabona ku mateleviziyo mubona ari abanyu, mukabona abaturage barishimye baha hose. Ikibuga kiha cy'umupira w'amaguru. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara Bwana Rutaburingo Jerome avuga ko nubwo ibitekerezo byakirwa muri ubu buryo biba ari byinshi birenze ubushobozi bw'akarere kuba byose byahita bishyirwa mu bikorwa, ariko bifasha cyane mu gukora igenamigambi risubiza ibyifuzo by'abaturage ndetse bikanorohereza mu kwereka abafatanyabikorwa hakenewe umusanzu wabo. Ibyifuzo si ngombwa ko bingana n'ubushobozi buhari, kuko ikidashyizwe mu bikorwa uwo mwaka ugiheraho umwaka ukurikira. Tukaba rero ari bwo buryo dukoresha, turabyakira mu kubishyira mu bikorwa. Uhera mu bishoboka, ufite ingengo y'imari. Cya kabiri, ibyo udashoboye mu ngengo y'imari y'akarere duhuza n'abafatanyabikorwa, nabo bakagira ibyo bafatamo. Ibidashobotse uwo mwaka tubishyira mu mwaka ukurikira. Niyo mpamvu kwakira ibibazo
atari ngombwa kwakira ibyo dushoboye gusa nibidashoboka mu mwaka bikurikiraho mu mwaka ukurikira. Uyu muyobozi kandi avuga ko iyi gahunda yo kwakira ibitekerezo by'abaturage ari n'umwanya mwiza wo kubagaragariza ibyakozwe mu mwaka ushize, ibitaragezweho mu byo bari bifuje bagasobanurirwa impamvu yabyo nk'imwe mu nzira zishimangira ihame ryo gukorera mu mucyo Leta y'u Rwanda ishyize imbere. Hirwa Benjamin, TV1 mu murenge wa Gikonko mu karere ka Gisagara. Komeje gukurikira mu gihe hakomeje kugaragara umubare utari muto w'abana bataye imiryango baba ku muhanda, ababyeyi barakangurirwa kongera kwibuka inshingano zabo zo kurera no kwita ku bana babo uko bikwiye. Safi Kwizera arabidufitiye mu nkuru ku buryo burambuye. Tariki 20 z'ukwezi kwa 11 buri mwaka, u Rwanda n'isi byizeza umunsi mpuzamahanga wahariwe uburenganzira bw'umwana. Ni umunsi usanze mu Rwanda hakiri ikibazo cy'abana benshi bibera ku muhanda nta kirengera bafite. Nk'iyo utembereye mu duce twa Nyabugogo, Gisozi, Kimisagara n'ahandi mu mujyi wa Kigali, uhasanga umubare utari muto w'abana birarera munsi y'ibiraro no mu miferege, bagatungwa no kurya ibiryo byanduye ndetse no kunywa ibiyobyabwenge, yewe batagira naho babarizwa birirwa bazerera. Umuhanda abana turarane, abana benshi abo batagira ababyeyi, indu batura abana benshi bibera mu muhanda. N'umuntu arya ruko yabibonye yaba atabibonye agapoesha. None se umuntu yabigira gute n'agahinda umuntu aba afite? Mama yari igize indaya nyine. Papa rwose, papa nawe baramukubita. Mba nuko mba naje gutaraza. Kwirwana. Iyo nacyo ninjoro mama nyima ibiryo. Kwanza kundihirira mu rugo. Uhitamo kuzana? Murarayi. Muri rigori ko ari kunuka aranuka bibiki tineri tineri niki imwe bavanjisha irange kuki mubinywa rya dusinzire neza tujye na furi. Kenshi hakunze gukorwa imikwabo, aba bana bagafatwa bakajyanwa mu bigo by'inzererezi, gusa nyuma y'igihe gito bakarekurwa n'ubundi bagasubira mu muhanda kuko ntaho kuba baba bahawe. Twirukankana bakadufata, barangiza bakadufata bakatujyana igikondo bakanadukubita, ahubwo bagashaka no kutwica. Abayobozi b'indu babacu yo kugira ngo batugire inama bajye batugaburira, bahita badufata mu muhanda bakatujyana igikondo, bamara kudufunga bakaturekura, wamara iminsi itatu bakongera bakagusubizayo. Ikigaragara ni uko uburenganzira bw'ibanze bw'umwana baba batabuhawe. Abansubiza mu ishuri nkajya akazaba nk'umuyobozi wenda. Wifuza kuva mu muhanda maze nakiga. Ihohoterwa rikorerwa abana, kutita ku nshingano nk'ababyeyi ndetse n'amakimbirane mu miryango ni bimwe mu bituma haboneka abana benshi ku muhanda. Madame Ingabire Asumuta ni umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Ni byinshi tumaze kugeraho mu bijyanye no kurinda no kurengera umwana. Leta ibintu byinshi yarabikoze, byinshi, politike, imirongo migari, amategeko arengera abana, ariko turacyafite koko ibibazo tubona twegwe bangamira abana cyane cyane harimo bijyanye n'ibyihohoterwa bakorerwa iwabo mu miryango, mu ngo, turavuga wenda nk'abahohoterwa babakoresha imibonano mpuzabitsina kandi ari abana, ni ukubahohotera. Ariko tubona n'ibindi bakorerwa n'ababyeyi batubahiriza inshingano zabo neza, ibibazo by'amakimbirane ndetse na za gatanya. Ibyo byose biragenda bigatuma tugira n'abana baza no mu muhanda bahunze izo nduru. Madame Ingabire abona iki kibazo kizakemuka ari uko ababyeyi bakoze inshingano zabo zo kurera neza uko bikwiye. Abana bari mu muhanda 99.9% bafite ababyeyi, bafite n'imiryango, ntabwo ari abana b'imfubyi. Ni inshingano y'ababyeyi yatakaye, niyo mpamvu tuba tuvuga ngo mwongere mufate inshingano zo kurera abana banyu neza. Umuhanda nturera umwana ajyayo yabuze uko abigenza, ari nko guhunga. Kuba abana bo ku muhanda baba bavukijwe uburenganzira bwo kuba mu muryango, ibi bituma n'ubundi hari uburenganzira bw'ibanze batabona burimo nk'uburenganzira bwo kwiga, uburenganzira bwo kudahohoterwa, bivuze ko batabona ubuvuzi, intekerezo zabo ntizikore neza ndetse ntibanagerweho na gahunda za Leta. Savio Kwizera, TV1. Aho
Kwitabwaho kandi abatuye mu murenge wa Gitovu mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru baravuga ko iterambere ryabo rikomeje gusubizwa inyuma no kuba batagira isoko n'imihanda byoroshya ubuhahirane ku buryo hari abahinzi baburaho bagurisha umusaruro wabo bagahendwa n'abamamyi. Peter Clever Nizeyimana yaganiriye n'aba baturage. Ari ku murenge wa Gitovu nta soko ririmo nico kibazo kimbabaje. None muhahira hehe? Duhahira mu Nyanga mu murenge wa Kinoni. Aba batuye mu kagari ka Musasa mu murenge wa Gitovu mu karere ka Burera nibo bavuga ko umurenge wabo wose utagira isoko bashobora kugurishirizamo umusaruro wabo cyane cyane uw'ubuhinzi. Ngiye nkunze kugenda hirya no hino hirya no hino nkabona abandi bantu imyenge igira agira amasoko. Ngiye umurenge gufite isoko kugira iterambere. Ya kubona iyo myambaro uyigura iri hafi yawe byo guhaha ukabona cyuzu bagira gute ko twebwe intanga bitego dusanga n'uguhinga gusa no korora nta soko rihari ntaje mu murenge wose wa Gitovu nta soko nta soko n'agasoko karimo ntagafatika ntako kamasanga bade ni soko ntaje tugize isoko nkatwe riri permanent mu murenge wa Gitovu tugakenera inyanya tugakenera utunguru tugakenera ikirayi tugakenera amamesa n'ubuto byose tukabisanga ahantu hamwe kwaba tubaye abasirimu ba gasoko bakazanye ariko birangira sinzi kari gatoya cyane habura abaterankunga bo kugashigikira birangira nyine isoko bidakora. Ibi byongeraho ko nta n'imihanda migenderano ihari yoroshya ubuhahirane bafite ku buryo bigora abaturage kugurisha umusaruro wabo. Isoko riba ari hafi ni riri mu murenge wa Kinoni kandi naryo kurigeraho ntibyoroshye kuko umara gurakenewe turacuruza ugasanga ibicuruzwa bihera kugera kuri tere neza. Iyo urebye mbese usanga tuvunika cyane kubera ko nta muhanda dufite ugaragara n'ibitaka. Kutagira isoko kandi ngo byabaye imbogamizi ikomeye ku rubyiruko kuko bamwe badashobora gukora ubucuruzi n'indi mirimo ibukomokaho. Ni iterambere nico kibazo turarangiza tukabura iterambere abize imyuga bakazikora bakabura abantu babagurira. Dufite isoko ryubatse mu murenge wa Gitovu twongererwa amahigwe ariko nta gahunda. N'uyu muntu aracuruza ubunyobwa nta bantu afite bo kumugurira. Ubu bunyobwa bumarana igihe kingana iki? Ubunyobwa afite kumarana iminsi ibiri itatu. Urumva ko ari ikibazo gikomeye. Aba baturage bifuza ko bakubakirwa isoko kuko bahendwa n'abamamyi baza kubagurira umusaruro wabo w'ubuhinzi. Ngo nta rindi soko rigaragara wabona mu murenge wabo wa Gitovu uretse udusoko duto duto tuzwi nka ndaburaye ducururizwamo ibiribwa gusa. Ikindi kiri niba tutabona isoko ibyo twejeje kugira ngo tujyane baranaduhe haza abandi bantu bakaza uturutse ahandi bakatugurira ibintu uko bishakiye. Iyo isoko riri hafi yawe umenya uko ibiciro byiza gute bihagaze. Ngenda hayo Vena uyobora umurenge wa Gitovu mu karere ka Burera avuga ko iki ari ikibazo ubuyobozi bwamenye ku buryo ngo kigomba gushyirwa mu byihutirwa gukemurwa. Abavuga ko bakeneye isoko byumvikana kandi isoko aba ari igikorwa kiba gikeneye n'ingengo y'imari. Ubwo ntekereza ko ubwo bakigaragaje kenshi gikwiye kwakirwa nk'igitekerezo gikwiye gushyirwa muri gahunda. Aba baturage batuye mu kagari ka Musasa mu murenge wa Gitovu mu karere ka Burera bavuga ko iyo bagerageje kurema isoko riba ari hafi barema iriri mu murenge wa Kinoni mu karere ka Burera ahazwi nko mu Nyanga cyangwa bakarema iryo mu murenge wa Gahunga n'ubundi mu karere ka Burera kandi kuhagera nabwo hari urugendo rurerure. Moto igiye mu murenge wa Gahunga iturutse aho batuye ibaca amafaranga ari hagati y'ibihumbi 2500 na 3 ku muturage ukora umwuga w'ubuhinzi ngo aya mafaranga ni menshi. Peter Clever Nizeyimana, TV1 mu karere ka Burera. Twerekeza amakuru yacu mu mujyi wa Kigali. Hari bamwe mu bagore bo mu mujyi wa Kigali bashinja abagabo guta abagore n'abana mu nzu z'ubukode bya hato na hato bagasigara bagurwa n'ubuzima hamwe n'izindi ngaruka. Erwa Isengwe arabidufitiye. Imibare ivuga ko 49% kw'ijana by'abatuye muri Kigali batayivukamo, bisobanuye ko umubare ari uw'abayituramo ku mpamvu z'imibereho, kuko kiri mu bituma benshi bava mu bice by'icyaro bakaza kuhaba.
Ibi bituma kandi hari abisanga bubakiyemo imiryango y'abashakanye bakomoka mu bice bitandukanye by'igihugu, ugasanga kenshi guhuza imico bigorana bigahoza iyo miryango mu makimbirane. Ibi ngo birangira bamwe mu bagabo bataye abagore n'abana mu nzu z'ubukodi, bagasigara bagurwa n'ubuzima hamwe n'izindi ngaruka, nk'uko bamwe mu baganiriye na TV na Radio One babigarukaho. Hari igihe mugenda mukajya kubana wenda nko ku mpamvu akwemereye, ariko ari ukugira ngo akundana kurwanye nabwo aguterane akwandarike. Umenyana n'umuntu akaba yagutera inda ukavuga ko kujya mbyarira iwacu reka ngende tubane, ukagenda wenda ufite ibyiringiro by'uko muzasezerana mukabana neza, ugasanga nyuma biranze. Ni inda nini ngewe mbona ari umugabo agira atya yakwibonera umugore akuriye abahurira mu mihanda akavuga ati ari amafaranga ntayariye ntago naba ndi umugabo, akemera akajya kurya aya mafaranga ya wa mugore, yamara kuyamara agasubira hirya akajya kurya yundi. Muri Kigali birahari kubaka urugo umugabo n'umugore, igihe kikagera bagahindukana umugabo agata umugore. Ntabwo ari ikibazo cyoroshye kuko ibi bigira ingaruka nyinshi zitandukanye zirimo ubwiyongere bw'abana babura iby'ibanze nkenerwa bagahitamo kujya kuba mu mihanda, imihangayiko itigira yo kuri abo bagore basizwe muri ubwo buzima, cyane ko n'ubundi akenshi baba barabasanze nk'amahitamo yabo ya nyuma n'ibindi. Abakobwa baterenda mu rugo mucece cyose yaragiye kubaza abagabo ntibabafashe nk'uko abamama yatabaga ikibazo nawe. Nkanjye ubu ngumbareza imyaka 9 ndi njyenyine mbarwanaho uwumwe, ejo bundi abana bazabageze muri secondaire wenda n'ubushobozi nafite uyu munsi mbubure ababurubure nganzira bwo kwiga kubera ubushobozi buke bwanjye. Bavuga ko ari ikibazo inzego zibifite mu nshingano zikwiye guhagurukira kigashakirwa umuti urambye, ngo kuko birushaho gufata intera ndindi bizakomeza guteza ingaruka abandi bagakomeza kujya biyambura ubuzima bwabo bitewe n'ubwo buzima bushaririye baba basizwemo. Usanga abana biyongereye mu muhanda, usanga biranyobeye nanjye, ejo batangira bafate bajyane kwa Kabuga, kandi byaratewe n'iki na wa mugabo utarigeze avuga ati reka zanshingano zanjye nk'umubyeyi nziteho. Yarangiza ubwo mwamara kubana n'ubundi akaba ari hahandi murara ari mu biguruko ingo zikarara zishya, ntimube mwabana nk'uko bikwiye nyine ubwo ngubwo mugashwana n'ubundi mugatandukana, hakaba hari ubwo n'ubundi bamwe banicanye. Nyine ingaruka bigira niba umugabo ataye umugore agasigara n'abana, abana rige bamunanira bakamusuzugura bakajya kuba ba mayibobo, ukabona bigize ingaruka. Rero baze batubaze ibibazo abagore barera abana baba bafite, dufite ibibazo byinshi bashaka n'umuti w'iki kibazo. Uko byagenda kose ntabwo byabura kudatera ikibazo, bikwiye gufata ingamba nko ku bantu b'abayobozi badukuriye bakareba ukuntu babigenza mukajya mubacyaha bakamenyesha ingano z'urugo mbese muri make. Mu cyiciro cya Lifetime Immigration imibare igaragaza ko 39% by'abatuye mu bice bitandukanye by'imijyi atariho bavukiye, mu gihe abatuye mu bice by'icyaro ariko akaba atariho bavukiye bo bagera kuri 13%. Umujyi wa Kigali uza ku isonga mu kugira umubare munini w'abaturage bari muri icyo cyiciro, aho bangana na 49%. Ibi bivuze ko abagera kuri 1,745,555 batuye i Kigali uyu munsi, abarenga 850,000 batayivukiyemo. Irwa Isengwe TV One mu mujyi wa Kigali. Arakoze cyane mugenzi wacu, ni naha dusoreje amakuru twari twabateguriye ku buryo burambuye. Mukomeze kuryoherwa na gahunda TV One ikomeza kubagezaho. Kimwe abanyindi pisa gahozo.